abantu bize bose nkabahiki impushya zo gutwara ibinyabiziga zitarangira kuko nta ruhushya rukorerwa kabiri nizigeze kubaho zigomba gusubizwa kuri system amagara gahabwa ubwishingizi akazi ngashaka ngakereya ibihumbi mirongo ine by'akazi kandi kimirimo yose ministeri y'abakozi ba leta igomba guhinduka biri anasanze ari bibi igomba kuba ministeri y'abanyarwanda bashinzwe bakora umurimo wose abanyamakuru bagomba guhembwa na leta kuko bagenda bafasha iki bafasha abayobozi kubereka ibitagenda neza bigakosoka nandika nsaba ko uyu munsi nashikiriza komisiyo y'igihugu y'amatora aneti mu magambo ahinye mu Rwanda babampaye ku wa mbere ariko kubera ko hari mugenzi wanjye wantanze gusaba ndumva yarasabye mu cumweru gisize asaba kwa kabiri bamuhereza uyu munsi kwa mbere kari bwo ari butanze kandidatire bigeze ko ntangiye imyiteguro ko tuvuye mu misa ntangiye imyiteguro na teganyaga yuko ngomba kugaragirwa n'abantu bagera muri 60 biba mbona ubutumwa bugufi saa sita na 33 mu gicamunsi ko bampinduriye ko bazanyakira saa cyenda zuzuye aribwo bazakira kandidatire ndumva rero nta kibazo nabandikiye nanshi ubutumwa bugufi kuri telefoni mbashimira yuko uwo munsi nawo nemeye bampa isaha ya saa cyenda zuzuye ko ngomba kuba ntangiye gukora umuhango maze gukora wo gutanga kandidatire ku rwego rwemewe ni ukuvuga ko nagize inzitizi nagize nari mfite imodoka ariko ya mugenzi wanjye twigana muri PhD ariko byageze aho mfata umushoferi kuko si ngombwa ko umuntu ugiye gutanga kandidatire amanuka yitwaye nubwo mfite kategori zose z'ibihugu bitandukanye kubera ko nagiye mbyigamo n'impamyabushobozi zitandukanye naba ntavugira hano n'inyarwanda kuko ntanze nibura masters yo mu Rwanda muri University of Kigali n'iki mu burezi n'iki na A0 y'uburezi kuko dukunda igihugu cyacu nubwo PhD mfite na masters zo mu mahanga ariko nukubaha igihugu cyacu ndumva nageze Kigali mpagera saa yine urikumva nari mfite imodoka nyarukira Kicukiro nari ngiye kureba nibura ku mugereka abantu ba Kicukiro kuko hari igihe umuntu agushyigikira ariko usanga papa yarakoze jenoside yakorewe abatutsi 1994 akaba yarakoze ibyaha byo kuviyora ibyo byaha ntibyemerewe ko badushyigikira akaba yarakurikiranyweho n'inkiko ibijyano kirenze amezi 6 ribu imukatira akajya muri gereza akaba yafungurwa akaguhisha amakuru tukora umugereka ubonye ko natanze nibura mbonye komisiyo baruye 990 gutyo n'imigereka ni ukuvuga rero nk'umuntu w'umurezi utegura usanzwe wigishije imyaka 12 mu turere dutandukanye wanize uburezi ni inkingi y'igihugu ya mbere kuko nitwe dutanga byose abanyamakuru nimwe tubigisha abari abayobozi nimwe mutunyura mu maboko ngomba gutegura ibintu byanjye neza nta mbogamizi ariko turi ku isi imbogamizi ntizabura nageze Kicukiro mu gihe ndi gukura morogo y'inuma kuko ku bimenyetso natanze ntanze minuma mu gihe ndimo kuyikuramo abapolisi babiri banyinjirana muri Siberiko ya Diane Kicukiro muri gare ndi muri Siberi arazambaza amagambo atandukanye arambwira ati niwe wakigabo we wahoze wandika ngo mugereka hariya abati nyakubaha ni njewe nubaha imyenda ya gisirikari nkubaha ya gipolisi nkubaha n'uwari we wese n'umwana mutoya ndamwubaha noneho musobanuriye yanga kubyumva bo nibwo yambwiye mu magambo mabi ngo wakigabo we uri kumva ni nkubwiye rimwe kabiri ugomba guhaguruka tukagenda ukajya gufungwa abati nk'umunyarwanda uransanga hano umuntu ukoresha ifoto arafungwa mbonye imbigize burage mbona kuyemo n'ikarita yakura umufandi wabo ahita aza
wari umukuriye wa yari sergeant kuko ndi yari caporal muri police y'u Rwanda afite ibirango n'imbunda nibwo nabonye imikino ivuyemo ndavuga ati none za nibikuranga kuramo agatabo ikirango baduhaye cy'igihugu kahawe abantu bafashe impapuro bajya gusinyisha ku mwanya wa president abirebya bica amazi ati rekarekarekarekare ntabwo ibyo navugana nabyo ahubwo weho gi imbere ngufunye ndamusaba ndavuga ati none sinzi umunyamakuru w'umuseke wa ntabaye bana hita telefone telefone rawate ibintu byakomeye nafashwe giye kwambara amapingu yengiye kuvutswa gutanga kandidatire ngwino ukora inkuru uyishireho wenda nzatange kandidatire ejo ibyo bibaye mu masaha ngira ngo ya saa 8 ishirange iminota guca iminota 10 nibwo abo banyamakuru baje n'umuhati bafata kamodoka ni nabwo abanyamakuru muradutabara mukagaragaza umuco n'ibibazo duhuye nabyo baba barahaseseka ba mu police ba police barirukanka bajya kubwira chef w'abazambaye civile nibwo aje aravuga ati yashatse gukumira abo batatangaza makuru nibwo we yahise amenya ndamubwira ati ni gute umupolisi ucunga abaturage yaba tumvira di ukwezi n'igice dufata impapuro tugenda duhura n'ibibazo igikorwa gikora kandi nabwo yivanze nkurikije uko niza amategeko yansanga wenda ndi guhohotera uwo mudamu yagombaga kumfatisha ribu ndumva rwose ibyaha byinshinja byaha bifatwa na ribu ukumva ko yego nta kibazo abanyamakuru bakihagera abahise biruka birukanse sinitaye no kumenya ibyabo bakora inkuru inkuru baraza kuyisohora ndumva ari ikinyamakuru umuseke gikoresha channel ya YouTube biraza kubona abanyarwanda bose n'isi yose babibone bo twakoze inkuru nyine uke ndabyumva nabyo ndabigeraho kuntu bimeze uko naho n'ibibazo nahise nafashe iki imodoka déplacement n'ifite ni V6 nari ndimo na shoferi wanje abatangira kumwaka contact bamutelefona to umuntu twaye sinzi gose akanga kwita ba telefone nkambwira atereka kwita ba telefone turamanukana tugeze hari ya ku immigration ho nagize ibibazo kuva kwa gatanu nageze nsaba icyangombwa cyo umunyarwanda w'inkomoko kandi mvuka mu Rwanda mfite n'akazi ka leta kandi nderera u Rwanda bibi bibazo kugira ngo banyakire ko aho telefone presidente wa komisiyo y'amatora mu Rwanda abavugisha ababwira ati uwo muntu ari ku rutonde rwahawe ibisabwa mu mwakire mu muhe ibyo byangombwa nibwo bantegetse kubandikira mu maso nsaba icyo cyangombwa ndandika n'indi minize rwose nzandika neza ndandika njya kuri siberi bampana imeri kugira ngo bitazaba ibibazo nkoresha imeri yanjye ntabwo mfite imeri zigera mu 10 nkoresha iriho amazina yanjye ariko ikintu kintangaje angezeyo bambwira umudamu uhagarariye ikigo cya binjira n'abasohoka anyima icyangombwa ku bushaka mbwira ngo ntabyo yigeze abona bansaba aho nabyoherereje basanga nakoresheje akawunti yanjye nkoresheje sikana mfite telefoni ihenze nibwo babonye batsinzwe baravuga ati turakwakira saa 10 n'igice kugira ngo baburizemo iki gikorwa cyo gutanga kandidatire nk'umuntu w'umuhanga rero wasomye novo zigera muri 200 mu bihugu bitandukanye nzinyuraho neza ku rwego rw'isi nashoboye kumenya ibyo bashaka mbita nihutira kuza gutanga kandidatire mpageze imodoka narindi munsanga yagiye kera nibwo mpise nakura umumotari iyi telefone y'umushoferi nsanga akuyehorezo arajenda yanje igikapu cyanze imashini byose arabifite ariko ndi bubibone kuko nda umushoferi turaziranye akuyeho telefone nibwo nafashe moto nayo yirukanka hangejeje nibwo munyakiye nibwo mumbonye igikorwa none nkaba ngisoje abahoro ndumva ibiri kubura ngiye kwerekeza ku immigration mpanduringe ndebe ko ubwo ngomba kurara muri hoteli hano i Kigali kugira ibibura iyo baruwa nziza nzisikirize komisiyo y'amatora bitazaza kubamo imbogamizi yo kwanga gusohoka ku rutonde ku bwa mbere nkinkomyi ariko ibibazo bivamo ibisubizo izina ni Hakizimana Innocent nta kibazo afite ikihe cyizere turi gusoza afite ikihe cyizere ko ashobora gutsinda wenda cyangwa se kandidatire ye izemerwa hanyuma no kuba
Okay. Icyizere mfite icyizere cyane kwijana yuko bino bintu nabigerageje niyamamaza mu turere dutandukanye mwabaza meya wa Rubavu ba vice meya kuva 2019 ukundi ukabaza meya wa Nyabihu bano bayoboye uko nakubita gikibuga yo ntanze kandidatire nsoka nduwa mbere ndumva ko nuzuza ibisabwa neza wabonye yuko imbogamizi yakuyemo bagiye nzi banje mutabashije kubona kuko turi mu minsi ya nyuma birarangira kuri tariki 30 hari cyangombwa cyadutunguye gose natse kugira ngo ngiye mbashe kukibona natakaje ibiro bigera muri 4 aho badupimye ingwara 28 aho zibuze bajya gupima n'umudamu basanga ari normal iyi cyangombwa kibitegeko mba ndakibonye ariko bagenzi banje sorry nuko bihanganisha abo mutazumva bafashe impapuro bakuwe mu burwayi nta yindi mpamvu ariko batambutse mwizere ko bo bavuye mu neza oya simbize ariko byaje nka voluntary gutanga maraso no gutanga iki nta kibazo yudafite ibibazo mu mubiri nta kibazo ariko icantunguye nuko babikoze ku kigo kimwe umudama abaho nanigishaho nta kandi karere bavuye i Kigali kandi mu bitaro bizwi kuko ndumva batarizeraga ibisubizo byaba byaraba kuko nashoboye kunyura ku ngwara zose mu bakandida bigenga rwose nta nibicurane bansanganye kandi narakoze naragiye mu turere twinshi n'ibihugu bitandukanye ndumva nshima Imana ntabwo nigeze kuyoborana nibyo nagiye mvuga korana n'abanyamakuru bagenzi banje nta muntu utayobora mu gihugu kuko n'umudama yobora n'umugabo ayobora urugo rwe ndumva icyo kintu cyanavamo ngahera ko mvuga mbwira n'abanyarwanda bose hari bamwe bagenzi banje bagenda bavuga ko baba bashoboye bonyine ndumva nta kuyobora nta muntu na Yesu yayoboye ijuru n'isi nta shuri yakandagiyemo abikora neza n'intumwa ze ndumva rwose kuba ndi muri PhD ya science politique muri foreign country ndumva gose bizacamo kandi kizere mfite manifesto nziza.